mettre Jérôme à côté de vous si jamais il faut parler aux caméras. Pas de problème. Et puis après, je vais intervenir. Ok, pour, pas de problème. Si vous voulez bien. D'accord. Mwakoze kwitabira iyi gahunda ni amasezerano tugiye gukorana twebwe nka Teredis ihagarariwe na Sarah Even tugiye gukorana na Rayon Sports Association ihagarariwe na Bwana Sadat ni amasezerano ari buduhe twebwe nka Teredis ububasha bwo gufasha Rayon Sports no gufatanya na nayo kugira ngo tubashe guhesha agaciro no kubyaza umusaruro amashusho ashingiye ku buzima bwa buri munsi bw'ikipe abanyarwanda musanzwe mukurikiye. Iki gikorwa cy'uyu munsi ni ugushyira umukono ku masezerano, hanyuma akaza kurikiraho ikindi gikorwa cyo gutangiza ku mugaragaro ibyiza bikubiye muri aya masezerano. Ndagira ngo wenda mubwiye mu ncamake aya masezerano ashingiye ku kuremera Rayon Sports nk'ikipe chaîne ya televiziyo izajya igaragaza ibiganiro ndetse n'imikino yayo yose aho abanyarwanda bari hirya no hino ku isi bashobora kuzajya bareba aya mashusho binyuze kuri internet murandasi. Uyu munsi rero iyi ni intambwe ya mbere tugiye gukora yo gusinya amasezerano, hanyuma ibindi bizakurikire. Ndagira ngo mpe umwanya Sadat ndetse na Sara kugira ngo bashyire umukono ku masezerano, hanyuma ibibazo byanyu biraza gukurikiraho. Juste la signature. On va parfait chaque phrase. C'est un honneur de collaborer avec la première équipe, pardon, avec la première équipe du Rwanda et de collaborer avec vous en personne parce que j'ai fait votre découverte et c'est vraiment une très agréable découverte. En ce 24 décembre, en plus, une date symbolique en tout cas pour les chrétiens. Donc, d'ores et déjà, joyeux Noël à tout le monde, à vous aussi, si je puis dire. Et surtout pour moi parce que demain, c'est mon anniversaire. Donc, c'est un honneur aussi de travailler avec vous. Vous êtes un grand groupe. Et vous avez quand même des expériences qu'on fait pour nous comme Rayon Sport. Et on espère beaucoup qu'on va travailler ensemble et on va travailler très bien. Merci, Moula Kozetia. Moula Kozetia. Merci. Appréciez-vous, Oiseau.
Alors, premièrement, Télédis se lance donc dans les médias VOD, donc chaîne à la demande. Et on ne pouvait pas passer à côté d'une chaîne de sport, en l'occurrence, en tout cas, Rayon Sport, qui a un premier plan au niveau sportif rwando-rwandais, si je puis dire, et mettre en valeur des équipes comme celle de Rayon Sport, pour nous, nous semblait une évidence, tout simplement. Il était dans Ah, ok. Et par ailleurs, les matchs n'étant pas plus du moins retransmis, il fallait continuer ce travail qui avait déjà été amorcé auparavant, si je ne me trompe pas, et reprendre le flambeau. Sachant par ailleurs que Télédis a une grosse audience de fanatiques de sport, les deux projets nous semblaient coïncider parfaitement. Nahamya yuko nta kibazo bizatera kuko nk'uko musanzwe mu Rayon Sports ikorana n'ibinyamakuru byose ariko kuri iyi nshuro uko tuzakorana nabo ni televiziyo ya Rayon Sports TV izajya iba ikoreshwa na Télédis nk'uko amasezerano abivuga ariko ntaho twatanze exclusivité yo kuvuga yuko ari bo bazajya babona amakuru bonyine ni uburenganzira rero bw'ibinyamakuru ibyo ari byo byose mu Rwanda kuba byabona amakuru ariko by'umwihariko hari ibikorwa twahariye Télédis kugira ngo izajye ibikora kandi bitunganye neza nko kwerekana imipira yacu live nko kwerekana amakuru yacu kuvuga amakuru yacu ariko bitabujije yuko n'abandi nk'uko byajyaga biba muzajya mubona ubwo burenganzira ku makuru nk'uko n'ubundi ari uburenganzira bwanyu inyungu dufitemo inyungu nk'ebyiri cyangwa eshatu ya mbere ni uko byibura aka kanya tubonye ahantu tuzajya duhera abakunzi bacu umwanya wo kugira ngo berekane babone ibikorwa bya Rayon Sports icya kabiri ni uko ariko nkiri ku icyo cya mbere murabizi Rayon Sports igira abantu ku isi yose igira abantu muri Afurika igira abantu hirya no hino ntabwo babashaga kumenya amakuru ku buryo bwa buri kanya bwa buri segonda ngo bamenye amakuru ya ekipe bihebeye bityo rero kuri aya masezerano bazajya babona amakuru buri segonda na buri minota ku buryo bazajya bamenya amakuru ya Rayon Sports ikindi cya kabiri rero ni uko tuzashyiraho tuzungukiramo abantu kubona Rayon Sports hirya no hino iyo visibility ikiyongera ku buryo abagenti banyuranye bo ku isi hirya no hino amaekipe ashaka abantu bacu ashaka imikoranire yacu azajya abona amakuru ku buryo bworoshye ariko ibyo ntibihagije gusa kuko hari n'amafaranga tuzajya tubonamo ibyo byose bizabyara inyungu iyo nyungu rero tuzayisangira na Télédis nk'uko twabyumvikanye izo nyungu eshatu nari mbabwiye zikaba izo twitezemo nka Rayon Sports nkeka ko iki kibazo Jérôme ari umiye place kugisubiza ariko icyo tuzajya tubona cyose tuzajya tugisheringa uburyo bizajya bikorwamo ni Apple ni application izajya ikoreshwa abantu bakiyabonesha kuri application ku mafaranga makeya twumvikanye nkeka ko baza gutangaza ayo mafaranga rero ni amafaranga buri muntu wese ashobora kubona amafaranga 200 ku munsi 800 ku cyumweru 1500 ku kwezi kugira ngo ubone amakuru ya Rayon Sports ntabwo ari amafaranga menshi ugereranyije n'ibyo abantu bazaba babonye iyo rero ayo mafaranga ya abonoma azajya acishwa kuri NGTV niyo tuzajya duheraho tugasheringa mu buryo twumvikanyeho ariko by'umwihariko hari za publicité zizakorerwaho nk'uko mubizi Rayon Sports ni ekipi ifite abantu benshi umuntu wese rero ugerageje kwamamaza binyujije kuri Rayon Sports biramworohera ibyo byose rero ni bimwe mu byo tuzabona nk'inyungu ari nazo tuzajya dusheringa n'abafatanyabikorwa bacu
Kuri aya masezerano ni imipira ya Rayon Sports buriya ari umupira wa Rayon Sports n'uwo twakirishye ni ukuvuga ngo umupira wakiriwe n'undi muntu niwe nyirayo ariko sportivement dushobora kujya tuganira n'abo batwakiriye ku buryo dushobora kubakira access ibyo tuzajya tubyaranja hagati n'ama ekipe dufatanyije urugamba rwo kubaka umupira w'u Rwanda ariko by'umwihariko imipira twakiriye nayo myinshi ni ukuvuga shampiyona y'igihugu igikombe cy'amahoro imikino nyafurika iyo twayigiyemo n'imikino ya gicuti ibyo byose bazaba bafiteho uburenganzira bwo kugira ngo babe babikoresha kugira ngo babibyaze umusaruro murakoze turashimira Teledis Group kuba yahisemo gukorana na Rayon Sports twizeza imikoranire myiza kandi tunayizeza yuko itahisemo nabi aka kanya business ishingiye ku mubare w'abantu umubare w'abantu rero Rayon Sports twibitseho benshi bivuze yuko gukorana natwe bizabagwa neza ariko icyo twishimira cyane nuko Rayon Sports abakunzi ba Rayon Sports abanyarwanda muri rusange ndetse n'abandi bakunzi ba sport bagiye kubona aho bazajya babona amakuru ya Rayon Sports ku buryo bw'umwihariko biciye kuri TV yacu ariko ni n'igitego cyiza yuko dutangije Rayon Sports chaîne ya Rayon Sports TV dutangije online ariko tunateganya yuko tuzashyira kuri satellite mu gihe kiri imbere nkuko amasezerano abivuga bazadufasha mu buryo buri technique ndetse n'inama kugira ngo dushyire iyi TV ku rwego rwa satellite so ibi byose rero navuga yuko mbishimira cyane Teledis nanavuga yuko igitekerezo cyari cyabo baratwegera tubyumva vuba turakiganira tugeze aho tusinye aya masezerano mikoranire rero izakomeza kuba myiza kandi bizanadushimisha n'izindi ekipe nazo zitekerenye nko mu cyacu cyane ko mubizi ko turi imfura nyine muri iki gihugu abandi bagomba gukurikira ku rugero tuba twateye n'icyo nashaka kongeraho ubundi turifuriza mwaka mushya muhire abakunzi ba ruhago mu Rwanda turifuriza umwaka mushya muhire abakunzi ba Rayon Sports turifuriza umwaka mushya muhire nyakubahwa Perezida wa Repubulika n'abanyarwanda bose muri rusange bazagire impera z'umwaka nziza bazagire ibirori byiza bya Noel kandi bazagubwe neza mu mwaka utaha wa 2020 murakoze C'est pas facile de prendre la parole après Monsieur le Président Sadat. Je disais joyeux Noël tout à l'heure, effectivement, bonne année au nom de Teledis. Encore merci à Rayon Sports de nous faire confiance et de se lancer dans cette jolie aventure de la médiatisation avec nous. Bonne année à tous et vive le Rwanda, vive Rayon Sports et vive Teledis. Okay. Merci beaucoup. Ça va, là, mais... Pardon. Merci beaucoup. Merci énormément. Quand même, on va travailler ensemble et ça sera super. Ouais, j'espère. Merci beaucoup. Merci, c'est le Sana. Ok. Tu veux venir à cacher? Oui, cacher. Ku bijyanye n'ahantu iyo chaîne ya televiziyo ndetse n'ibiganiro twakoze kuri Rayon Sports bizajya binyura turatangira kuri internet aho dufite platform yitwa NGTV iboneka kuri web ndetse no kuri telefone aho niho hantu hambere tuzajya ducishaho match ndetse n'ibiganiro twakoze kuri Rayon Sports ari naho abantu bazajya banyura babasha kureba ibyo ngibyo So, nkuko Perezida yabivuze nuko kugira ngo urebe ibiganiro ndetse na match za Rayon Sports biza ngombwa ko ufata ifatabuguzi unyuze kuri application wishyuye aba ku munsi ku cyumweru cyangwa se mu kwezi n'ibindi biri special tuzajya dukora byose bizanyura kuri application so bijyanye na no kwishyira kuri Canal Plus nkuko mwari mubajije cyangwa se ahandi hariho hose kuri satellite byo bizaza gahoro gahoro ariko icyerekezo ni uko dukora chaîne ya televiziyo ya Rayon Sports nk'uko ari izindi chaîne ziri
hirya no hino ku isi nkandi makipe yashobora kuba afite ariko turatangira kuri online tukurikizeho satellite na cable nyuma yaho gaciro mu mafaranga ubu ngubu ntabwo twahita tubahaga mubare nyawo kuko kugira ngo tubashe gukora iyi televiziyo birasaba investment iri bukorwe na Teledis hanyuma hakazaho inyungu ivuye muri byo byakozwe ibyo byose ndumva gaciro nabishyira muri byo ngibyo byose ariko ubu ngubu ntabwo nabaha detail kuko naba mbeshye kuko byo nyine gushyiraho ibyuma kugura ibikoresho gushyiraho abantu bazakora ibyo biganiro byose bisaba amafaranga ubu ngubu tugiye gutangira none gushyira mu bikorwa no kushoramo iyo mari kugira ngo wenda mu gihe TV zatangira tuzabwira neza uko bizabihagaze Okay. Turateganya ko Rayon Sport TV izatangira kusakaza ibiganiro na n'imikino ya Rayon Sport kuri NGTV mu mpera za Mutarama. Z'ukwezi kwa mbere ubwo urumva bya muri phase ya kabiri ya championnat y'umupira w'amaguru mu Rwanda. Icyo nicyo gihe duteganya gutangiriraho ari nabwo abantu bari ijyana n'ino bazatangira kureba ibiganiro ndetse n'imikino ya Rayon Sport. Nakoze impamvu twahisemo Rayon Sport suko twirengagije yandi ariko Rayon Sport dusanzwe dukorana no mu bindi bitari iby'ubu ngubu tujye gutangira n'ubu ngubu niyo mpamvu twavuze duti reka dutangire na Rayon Sport kuva dufitanye imikoranire hafi hanyuma bitabujije ko NGTV ya Teledis y'ibinyuje muri NGTV yakora n'andi makipe cyane cyane yuko igihugu cyacu kiri gutera imbere cyane mu bijyanye na technology kandi kushinga televiziyo ubu ngubu ntibisaba gusa kuba wasigira studio ikomeye n'ibikoresho bihenze byumvikana ko ayandi makipe nayo abishatse tuzanegera by the way tugakorana muri ubwo buryo bwo gushinga television zabo nabo tugakorana nabo ibyo bizatuma abakunzi babo bari hirya no hino ku isi babasha gukurikira neza ariko Rayon Sport nabo twadusanga dukorana niyo mpamvu twabahereyeho Gracias.